Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco ndagarutse, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro kidasanzwe nateguye kigomba guca hagati ya bya biganiro bitatu, uretse ko hari ikindi nzongera gucisha hagati n'ibiganiro bya transition kugira ngo tubone uko tujya twinjira mu kindi kiganiro, ariko byibura tumaze kuzuza icya kindi cya mbere cyabanjije, kuko tugiye tubigira birebire byaba binini. Numvise ibyiza uyu munsi twakora ikiganiro kijyanye n'ingororano z'abizera, ko twakoze urubanza rw'abizera uko ruzacibwa. Uyu munsi turakora ikiganiro gitoya kijyanye n'ingororano z'abizera, ariko turongeraho akandi kantu gatoya. Nifuje ko uyu munsi tuganiraho ku bijyanye n'ibyo nise aperçu prophétique cyangwa se prophetic insights, cyangwa se mu kinyarwanda nabyita nk'ijisho ry'ubuhanuzi, kugira ibitekerezo bireba bigasobanukirwa ubuhanuzi ukuntu biza gute. Ndagira ngo rero uyu munsi icyo kiganiro nze kukinjiramo maze gusenga, hanyuma dutangire. Reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, uri Imana igira neza, uri Imana y'urukundo, uri Imana yaduhamagaye, niwo dutera ubutwari n'imbaraga zo gukora nubwo turi abanyantege nke, turabaswa, turi ntamenyekana. Muri uyu murimo ukomeye, murimo mwiza waduhamagariye, turagusabye ngo ugaragare, ubane natwe, uce muri twe ubwira ubwoko bwawe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndabanza rero nsuhuza abantu bari mu Rwanda, abantu bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndongera kubihanganisha cyane kubw'intambara yongeye kuhaduka. Imana bahagarareho, Imana ibane namwe, Imana ibakomeze, baremera amashimwe mu makuba. Ndasuhuza abantu bari Burundi, abantu bari Bugande, abantu bari muri Tanzania, abantu bari muri Kenya, Malawi, Zambia, Mozambique, n'ahandi hose muri Afrika muri rusange. Ndasuhuza abantu bari i Burayi, bari muri Amerika, bari muri Aziya, bari muri Australia, bari hano muri Canada aho dutuye. Ndabasuhuje cyane, Imana y'amahoro ibampera umugisha. Ndagira ngo uyu munsi twinjire mu kiganiro kitari buze gutinda cyane. Iyo mvuze ngo kitari buze gutinda nuko kitari buze kurenza isaha, hari ibijya birenza isaha. Ni ikiganiro nateguye kugira ngo se nkaho nuzuza ikindi kiganiro natanze ubushize. Ni ikiganiro nise ingororano z'abizera, ariko nshyiraho utundi tuntu twonongeyeho tujyanye na aperçu prophétique cyangwa se prophetic insight, cyangwa se kugira ijisho cyangwa se ubwonko busobanukiwe n'ubuhanuzi. Biza gute, bigenda gute, ubigereranya gute? Muri aka kanya nicyo kiganiro tugiye gukora, ntabwo turi bugitindemo cyane. Turabanza, hari indirimbo nakunze cyane ya Rushema ajyaga aririmba, ntabwo nyizi neza, abantu bayizi bazayinyoherereze, ndayikunda cyane. Nivuga ngo wa murinzi we wo mu rukerera, sokuvuza impanda, bwira amahanga, bwira amoko yose urukundo rwa Yesu, bwira n'abakatiwe urwo gupfa ko hari ibyiringiro. Haleluya, Yesu Kristo yakuyeho rwa rusika, ni muzima yaratsinze. Haleluya, amen. Haleluya, Yesu Kristo yakuyeho rwa rusika, ni muzima yaratsinze. Haleluya, amen. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane, ariko nyikundira ahantu havuga ngo wa murinzi wo mu rukerera ngo sohoka uvuza impanda, ngo bwira amahanga, ubwira amoko yose ngo iby'urukundo rwa Yesu. Ahantu hantangaza cyane. Uyu muririmbyi yaragiye agera kure cyane. Iri jambo ryaranyesipiye nkora indi ndirimbo nigeze gukora muri y'Igifaransa. Iri jambo rivuga ngo bwira abakatiwe urwo gupfa ko hari ibyiringiro. Haleluya. Abwira abantu bamaze gukatirwa urwo gupfa kubera ibyaha bakoze cyangwa se barabeshyewe ko hari ibyiringiro. Haleluya. muraza kureba muri izi ngororano z'abizera ko harimo abantu bakatiwe urwo gupfa bazahabwa ingororano zo gukiranuka.
la couronne de la justice. Ntabwo nari nabyinjiramo neza, reka mbedetse kubyinjiramo. Reka dusome ijambo ry'Imana, kugira ngo ntaza gutinda nsoma. Ndasoma imirongo 3 kugira ngo ntaza gutinda nsoma. Turahera mu byahishuwe ibice 7 umurongo wa 9. Ndabashaka no mu byahishuwe ibice 7 umurongo wa 9 kugira ngo nze kubona uburyo nzimye telefone bataza kuyimpamagariramo. Handitse ngo nyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara, bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose, bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama, bambaye ibishura byera. Muri buka bya bishura byera twize ubushize, kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo. Umurongo wa 10 bavuga ijwi rirenga bati, agakiza n'ak'Imana yacu yicaye ku ntebe n'ak'umwana w'intama. Nuko abamarayika bahagaze bagose ya ntebe n'abakuru n'ibizima bine bikubita hasi, bahamya bubamye imbere y'intebe, baramya Imana bati amena. Amahirwe, icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga bibi by'Imana yacu iteka ryose, amena. Nugera ku murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 12, umutwe w'amagambo avuga ngo Yohana yerekwa abahowe Yesu bageze mu ijuru. Yohana yerekwa abahowe Yesu bageze mu ijuru. Abahowe Yesu bageze mu ijuru bari babwirijwe nande? Bari babwirijwe n'abahamya 144 bashyizweho ikimenyetso na marayika, bakazenguruka isi yose. 144 narevuze ubushize, bagenda baturuka mu miryango y'Abisirayeli uko ari 12, kuko bagenda bafata 12,000 muri buri muryango, bavana mu muryango wa Dani. Hari wambaje ngo kubera iki umuryango wa Dani utarimo. Umuryango wa Dani impamvu utarimo, bamwe bavuga, niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo bajye bagira icyo bita imirite cyangwa se guca bugufi iyo bari kwigisha ijambo ry'Imana. Umuntu ufite ubwenge, umuntu wize university cyangwa niyo utawarize university, arumvise ukuntu abantu bigisha. Iyo ugeze ahantu ukumva ni ibintu biri hypothetique, ibintu batangaho hypothèse, avuga ko ari hypothèse, ukora ko ari hypothèse. Bamwe bavuga ko aba bantu bo muri b'Abadani aribo bazaturuka mu Antikristo. Abandi bakavuga yuko byatewe nuko bari bo bazanye ibigirwamana mu Bisirayeli. Izo ni hypothèse z'abantu babiri. Ntabwo Imana izaduhora ko twakoze ama hypothèse turi kwigisha ijambo ry'Imana. Imana irabizi neza 100% ko turi abantu, irabizi neza 100% ko yabiduhayeho agace, irabizi neza ko itazaturenganya ko twabitanze. Niba yaraduhayeho agace tugatanga agace izabiduhembera. Haleluya. Iryo jambo rinafashije cyane. Nimba yaranaduhayeho agace tukabitanga agace, Imana izabiduhembera. Nimba imirimo yacu iri izahabu, undi akagira imirimo y'izahabu nziza cyane 90%, undi akagira 30%, byose bizacishwa mu muriro, ibizasigara. Kuko nta muntu ufite le diamant ou l'or pur, nta muntu ufite izahabu iri pure mu mirimo ye, nta muntu ufite diamant iri pure mu mirimo ye. Ko nitugera mu ijuru byose bizacishwa mu muriro, hasigare izahabu nziza cyane. Haleluya. Iryo jambo rirafashije cyane. Agira ngo rero mbabwire ngo aba bahamya 144 nibo bazashyirwaho ikimenyetso na marayika, bakazenguruka isi yose babwira abantu kongera kugarukira Yesu, guhamya Yesu, guhagarara mu byo bizeye, kugira ngo babashe kuzatraversa la grande tribulation, akarengane gakomeye. Kandi wumve ngo hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi, ntabwo ari mu Bisirayeli gusa, ngo umuntu atabasha kubara, bo mu mahanga yose, ntabwo ari mu Bisirayeli gusa, imiryango yose, amoko yose, indimi zose, bahagaze imbere n'imbere y'umwana w'intama, bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki. Amashami y'imikindo ubundi bisobanura victoire. Muzayibona ahantu henshi, no kuri za ONI n'ahandi, n'abantu iyo bakoze ikirangantego bakunda gushyiraho amashami y'imikindo. Bamwe bavuga ko bisobanura amahoro, ariko muri Nehemiya 8 umurongo wa 13 kugeza kwa 15 handitse ko
amashami y'imikindo bayakoresha byerekana victoire. Amashami y'imikindo bisobanura victoire. Bazaba bafite amashami y'imikindo mu ntoki berekanye ko batsinze abanyamaswa, batsinze n'igishushanyo cyayo, batabashe kukiramya, bahagaze mu kwizera bagahamya Yesu Kristo. Kandi bazaba babwirijwe nande bahamya 144 bazaturuka mu miryango 12 y'Abisirayeli havuye mu muryango wa Dani. Ikitonderwa, uyu muryango wa Dani ntago Imana yawukondanye burundu, kuko mu masezerano azireyariza, amasezerano ane azasohora asojwe n'ingoma ya Yesu Kristo y'imyaka 1000, harimo ko imiryango yose y'Abisirayeli izongera kugabanura igihugu cyabo kugeza ku ngabano zayo za kera. Umuryango wa Dani ugarukamo, byanditse muri Bibiliya, umuryango wa Dani ugarukamo, aho batawemerera gusa naho ujya kubwiriza ubutumwa. Bamwe bakavuga yuko c'est hypothétique, bamwe bakavuga yuko ari uko waba uzaturukamo antikristo, abandi bakavuga yuko ari uko ariwo wazanye ibigirwamana mu Bisirayeli. Na izo ni hypothèse, kandi Imana twemera gukora hypothèse kuko itaduhaye byose, ni n'agace yaduhaye twemere gutanga agace kagace, kuko hari n'ababigumanye batatanzeho na gatoya. Ibyo binyibukije umugani w'ababagaragu basigaye itarana. Satani yatera confusion nk'iyingi mu bintu by'imyigishirize, akabwira abantu bati ceceka ntuzongere kwigisha bino bintu kubera yuko utabimetiriza. Dore bari abantu bari no kukunyega, abagira ngo icyo ufite muri wowe ugitabe. None uzahagarara imbere ya Yesu Kristo akubwire ngo wa mugaragu mubiwe, ko ari uzi yuko nsaruraho ntabibye n'ibiki byose, wenda we wakujustify ngo nango nari nzi kuri strict, ngo ntago nari kuvuga ibintu byawe ntari sincere. Wa mugaragu mubiwe, iby'Imana yaguhaye niyo wabitangaho agace kagace cyangwa agace kagace ukagatangana avec sincerité, utatumwe na Satani, wewe ugiye uko imbaraga zawe zingana, Imana izabiguhembera. Haleluya. Kungako karamfashije cyane. Irindi jambo dusoma riri mu Byahishuwe ibice 11 umurongo wa 7 kugeza kuwa 12. Byahishuwe ibice 11 umurongo wa 7 kugeza kuwa 12. Haravuga ngo kandi ibice 11 umurongo wa 7 kugeza kuwa 12 ni iby'abahamya babiri bo bazasigara i Yerusalemu. Muri make y'ubundi yusobanura ijambo ry'Imana, wirinda ibyo bishyira byo bita cohesion ni ukuvuga ngo iki, ni coherence, ni ukugenda uhuza imirongo. Ubwo tumaze kubona abahamya 144 bagiye kugenda mu mahanga yose. Nabyo turaza kubisuramo turebe ukuntu bazagenda mu mahanga yose, kandi hari intambara, hari indege zarahagaze. Tubitekerezo tubyibazeho gatoya. Niyo mpamvu nashatse ko dutangiza icyo bita aperçu prophétique cyangwa prophetic insights, kugira ngo ugire ibitekerezo bigera kure, ibitekerezo birenga n'ibya Yohana wabibonye, kuko kigiye cya Yohana hari ibintu yaratarabona atabasha no gusobanura, aza kubabwira. Noneho uyu mwanditsi Yohana cyangwa se Yohana ibyo yabihishuriwe guhera ku murongo ku bice 11 umurongo wa haleluya, umurongo wa 7 kugeza ku 12 ni iby'abahamya babiri bazasigara bazahamiriza Yerusalemu. Bavuga ko ari Eliya na Enoki cyangwa se Mose na Eliya. Ibyo ngibyo nabyo ni ukubyitondera, ntago ari Eliya na Enoki cyangwa Mose na Eliya bazamanuka bava mu ijuru, nuko bazaba bafite imbaraga zisa n'iza Mose na Eliya, cyangwa se umwuka ubakorera umeze nk'uwa Mose na Eliya. Ntago ari Mose na Eliya bazamanuka bava mu ijuru, nubwo gose bamwe byinterpreta gutyo. Icyo nacyo niyo nakibeshya ndabizi ko Imana ibizi neza ko izabicisha mu muriro, ivuge ngo doragasigaye ngaka mwana wanjye tambuka. Haleluya. Akona karanije cyane. Ikindi habango kandi nibarangiza guhamya kwabo, inyamaswa izazamuka ivuye kuzimu irwane nabo ibaneshe ibice. Babahamya babiri. Intumbi zabo zizarambara mu nzira ya nyabagendwa yo mu mudugudu munini ari wo witwa Isodomu, no muri Egiputa, no mu mvugo y'umwuka, ari naho umwami wabo yabambwe.
nubwo bavuze ngo ni Sodomu ariko niho umwami wabo yagize gute yabambwe, ni hehe? Ni Yerusalemu. Nuko abo mu moko n'imiryango n'indimi n'amahanga bazamara iminsi 3 n'igice bareba intumbi zabo. Abo mu moko n'imiryango n'indimi n'amahanga yose bazamara iminsi 3 bareba intumbi zabo, ntibazazikundira guhambwa mu mva. Abari mu isi bazazishima hejuru, bazikina ku mubyimba, banezezwe, boherezanye impano, banohererezanye n'amafoto yabo kuri internet na WhatsApp, n'amafoto yabo byerekana no kuri televiziyo. Ibyo ngibyo mujye mubitege nuko nguko umuntu atekereza yari kusobanura ubuhanuzi. Hanyuma ngo impano, kuko abahanuzi bombi bababazaga abari mu isi. Iyo minsi 3 n'igice ishize, mwuka w'ubugingo uva ku Mana winjira muri bo, baherako barahaguruka, ubwoba bwinshi butera babibonye. Bumva ijwi rirenga rivugira mu ijuru ribabwira riti nimuzamuke muze hano. Nuko bazamukira mu gicu bajya mu ijuru, abanzi babo babareba. Abantu basobanura Bibiliya babyitana ibi nabyo babyita kuzamuka kwabo, rapture. Nabyo ni rapture, no kuzamuka kwabo. Nabyo ni rapture, ni nkuko abera bazazamukana abapfuye bakizera. Nabyo ni rapture. Niyo wumva umuntu abigusobanurira kumva ngo hazabaho rapture, indi rapture uzabisobanurira ko ari byingi ashaka kuvuga. Noneho ikibazo nibaza, uwabaza Yohana Umubatiza utari wigeze ukandagira mu ishuri, akamubaza ate Yohana Umubatiza, nako ntabwo ari Yohana, ese Yohana ko wabyeretswe ibi bintu koko, ukabona abantu bagaramye bapfuye bamaze guhamya, bamara guhamya bakaza Antikristo akabica, yamara kubica bakagara mu midugudu mu muhanda Yerusalemu bapfuye, kuzi yuko n'umuntu uri Yudeya atabona umuntu uri Yerusalemu, umuntu uri Kapernaumu atabona umuntu ugaramye Yerusalemu, ubwo isi yose n'amahanga yose bazabareba gute? Yohana ntabwo yabasha gusubiza. Icyo gihe ntiyari kubasha gusubiza. Kubera iki? Kubera yuko ntiyako arazi ko ubwenge buzagwira nkuko Daniel yari yabihanuye. Kandi na Daniel nawe ntiyarazi ko ubwenge buzagwira, aho buzagwira bwerekeza. No mbwira ukuntu abantu bagaramiye Yerusalemu twese tukabona tukanohererezanya n'impano ko ba bantu baduteshaga umutwe, batuvugiriza batumenasaga, batubwira ko tugiye kurimbuka, batubwiraga ibicumita imitima yacu, bapfuye. Twabigenza gute? Tuzabimenya gute twese turi ku isi yose tukohererezanya impano tukanababona bagaramye mu mihanda? C'est la télévision. Ni télévision, ni internet. Niyo Yohana ntabwo, iki gihe cya Yohana ntabwo yarazi ko izabaho. Ibyo rero ryari ibanga ry'Imana, uko bizagenda ryari ibanga ry'Imana. Nibyo bita prophetic insight. Ikindi ngeze kumva umuntu wajyaga wigisha muri kaminuza muri JP yigisha ibintu cyakora uwo murongo wese reka nze nawo murebe, niwo ndangiriza kuri prophetic insight kugira ngo twinjire mu ngororano. Matayo 24 umurongo wa 14. Matayo 24 umurongo wa 14. Matayo 24 umurongo wa 14 haranditse ngo Matayo 24 umurongo wa 14. Nanditse Matayo 14 24 mbabarire. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko iza. Ndarangiriza aho ngaho, nongera gufungura telefone ngiye no kwizinya kugira ngo batayimamagariramo nijugunye. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzakwira ku isi yose kugira ngo bwirwe amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko iza. Ibi bintu abantu birirwa babivuga, numvise umuntu abivuga bavuga ati se Yesu urabona agiye kugaruka, ati ntago ashobora kugaruka kubera ko hari ahantu tutarageza ubutumwa bwiza, hari amashyamba tutarageza mu ubutumwa bwiza, hari hantu mu Bushinwa, hari mu Buhinde, hari hehe, avuga ahantu henshi cyane yumva atarageza mu hataragira ubutumwa bwiza. Who is monitoring this spreading of the gospel? Ninde uri kumonitoringa, ninde uri kureba uko ubutumwa aho bugenda bugarukira nuko bugenda nuko naho buca bunyura? Ninde? Kera niga ndangije segonderi nagiye gukora muri Nyaruguru
kwigisha muri primaire muri Nyaruguru. Nuko noneho muri Nyaruguru haza umunsi w'umuganda, wa munsi w'umuganda w'igihugu cyose. Icyo gihe hari ministre witwa Ntiruhungwa, ushobora kuba atakiriho, Imana imuhe ridashira nimba amenya atakiriho Ntiruhungwa. Nuko yari yaje, hanyuma hayoborwaga n'umuburugumesitiri witwa Karekezi. Hanyuma mu kurangiza umuganda twe twayikorekoreye ahantu bita Nyarushishi, abantu bikeyo barahazi. Turangije turicara badukoresha inama, noneho baha ijambo Karekezi kugira ngo apresente yerekane akarere ayoboye ka Nyaruguru, akabwira minisitiri Ntiruhungwa. Karekezi aratangira aravuga ati akarere nyoboye kangana gutya na gutya, karimo abaturage bangana gutya, akarere nyoboye gafite ibishyimbo bingana gutya, gafite ibijumba bingana gutya, gafite intu z'imyumbati, amakawa angana gutya, akarere nyoboye karimo inka zingana gutya, karimo ihene mbabare ari igengere ndiuka ibintu gaseka cyane, karimo ihene zingana gutya, karimo inkwavu zingana gutya. Nari nicaranye n'umusaza ufite ikote rinuka nyine rya kote tweze twaryitaga ngo bite byawe wemeye inkiko, niko twabyitaga, ikote ryanihiriye. Ari bati yari turi umugabo ntagira isoni koko, ariko abo bantu bize bagira ubwenge cyangwa atubuse ari hakuvuga umubare w'inkwavu zavutse, urwange rwa rero ruvukiye mu mwobo, rwa rero byariye mu muheno hariya, yarubaze narwo yararubaze. Aho nari narasetse rikubita hasi. Ariko icyo ashaka kuvuga rukuvuga ngo hari abantu bavuga ngo nongo ntiburagera ku isi, hari nusobanura akavuga ngo hari n'umwana arayivutse ngo ntarabubona, ubwo kandi ari kugira ngo abeshye abantu bumve ko tuzagomba ku isi eternellement. Ngo hari n'umwana arayivutse ngo ntarabubona, ngo buri wese agomba kubona kugira ubutumwa bwiza, ngo sino ngo asasore injuste, ngo ntago Yesu yaba ari fair, ngo sasore injuste, ngo nuwavutse uyu munsi mu ishyamba rya Manyinya na Maganya nimbari sinzi bya bindi byo mu migani, ngo agomba kubona ubwo butumwa bwiza. Ntabwo ibyo bishoboka bene data, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Mujye mushyira Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo dutekereze, Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo dutekereze. Nimba umuntu yavuye mu ishyamba bakamutuma community kamutuma kugura umunyu, akaza agahura, akaba afite n'agatelefone ke, akaza agahura na korari yaje mu mujyi aho yagiye kugura umunyu iri kuririmba ngo Yesu agiye kugaruka, agafata agakamera akajyana bakabereka ubutumwa bwiza deje bwamaze kwagera. Ntabwo ari ngombwa ko bategereza ubwo butumwa bwiza buzategereza indi umudamu aho ngaho utwite ugomba kubyara umwana nawe ngo babwire ngo kugira ngo Yesu azabasha kugaruka. Ubwo ni ibintu ubuyobe bwazanywe n'abantu badashaka kuva mu isi, n'abantu bakunze isi, n'abantu batunzwe cyane cyane n'ubwo butumwa, batunzwe bagaburirwa n'ubwo butumwa, nibo badashaka kubureka, niyo badashaka kuva mu isi, niyo babwira abantu ko Yesu atazagaruka, ko atazagaruka na vuba, ko n'imyaka 100 ishobora kugeramo na 500 ishobora kugeramo, kuko ntabwo ubutumwa bwabo bwarageze ku muntu wese. So qui est impossible. Nigeze gusoma igitabo cy'umugabo bita Billy Graham nasomye ibitabo byo bitandatu, ariko harimo ibitabo bibiri byancalenjinze cyane. Igitabo cyitwa La paix avec Dieu, nakibabwiyeho bushize uyu munsi sinkubwira ko cyo naragifashe, nsonge nasoma hari n'amastation nafashemo mu mutwe. Ariko n'igitabo cyitwa Un monde en flamme, La paix avec Dieu, n'amahoro n'Imana. Msigaye nkunda kuvuga ibintu nabivuga mu Gifaransa nkibagirwa kubishyira mu Kinyarwanda, abantu bakanyandikira ngo kuki uvuga Igifaransa kishi ukibagirwa kubitradwiza, cyangwa se bakambwira ngo wavuze ngo uri buze kuvuga ibintu ngo ntiwabivuga. Mujye mumbabarira, ngewe ntago ndi gukora editing, niyo mpamvu ari byo mubona mutagombye kubona, ntabwo nkora editing, ngewe nsohoka uko ndi, kandi numvise ari by'Imana yemeye ko nkora muri ino minsi, kuko mfite ubutumwa bwinshi bwo gutanga, ntabwo nabona umwanya wo gukora editing. Nari ngiri kuvuga rero kuri uwo mugabo bita Billy Graham, yanditse igitabo cyitwa Un monde en flamme. Un monde en flamme ça signifie quoi? Bisobanura iki? Ni isi iri mu birimi by'umuriro, isi maze gufatwa n'ibirimi by'umuriro. Yavugaga flamme z'uburyo bwinshi, flamme de la sexualité, flamme y'ubusambanyi, flamme y'ibiki, ariko agiye kubisobanura ni ibintu namenye niga muri secondaire mu gatandatu, kandi hari muri 2001 mu gatandatu. Numva avuze ikintu gikomeye cyane, aravuga ngo aujourd'hui le monde entier est devenu comme un village. Ngo les points les plus éloignés du monde entier peuvent être atteints en quelques secondes en quelques heures par les avions, en quelques secondes par les ondes. Aujourd'hui, le monde entier est devenu comme un village. Les points les plus éloignés du monde entier peuvent être atteints
en quelques heures par les avions, en quelques secondes par les ondes. Bisobanura iki? Aravuga ngo ubu ngubu isi yose yabaye nk'umudugudu. Dukunda kwikoresha sugamira mu byumvise. Ngo ibice byayo biri kure byayo, ngo turere twayo turi kure cyangwa ibice byayo biri kure, ngo ubu ngubu bishobora kugerwaho mu masaha make n'indege cyangwa mu masegonda make na za onde za telefone kwa kundi duhamagara. Ndi kubivuga gutya mu kanya ndabiransa bibagereho. Mbaye ndi en direct, mwa muri kubona en direct. Les points les plus éloignés du monde entier peuvent être atteints en quelques heures par les ondes, en quelques heures par les avions, en quelques secondes par les ondes. Niyo mpamvu rero ugomba gutekereza ukagera kure. Ubutumwa bwiza buzakwira isi yose gute? Bizagenda gute? Kwaba abantu 144 bishoboka yuko bazaba batari no muri Isirayeli. Nkuko twababonye ko hari imiryango imiryango 10 yabaye dispari. Nkuko giye nkunda kubivuga, numva narabihishiriwe n'Imana ko itabaye dispari, ahubwo Imana yayihishe kugira ngo izakore no murimo. Imana yayihishe kuko Satani yari kuyihiga akayekiserimena akayirangiza. Yarayihishe, aho yayihishe n'ihazi kugira ngo izakore mu murimo. Muzajya kubona ahubwo muzabona abantu babavumbutsemo batangiye kuvuga nk'iby'Abisirayeli nk'ibingibi, bababwira ati Yesu agiye kugaruka, ati mwitegure, nimwipfukamira Antikristo, mwiramye igishushanyo, nimugarikire Yesu, haracyari ibyiringiro. Bababwira ibintu byinshi cyane, mwibaze aba bantu bavuye he? Ariko ari abantu Imana yagihisha hagati muri mwebwe. C'est une hypothèse nanone nongere mbabwire nkunda kugira icyo kintu cyo kugira imirite yo kugira aho ngaho. C'est une hypothèse, ntabwo giye mbizi, ariko nawe ubitekereze wibaze icyo gihe amabombe atomique bari kuyaransa ibirere, amantuzi ibirere byaho hindutse umwijima, intambara imeze nabi. Wibaze ukuntu abantu bazagenda ku isi yose 140 n'indege bazazikura hehe? Ko indege ari aho ngaho bazikontorora. Indege bazazikura hehe? Nibyo bita rero prophetic insights. Ntabwo umuntu hanura ubuhanuzi aterura ibintu ko yabyanditse cyangwa se uko byanditse cyangwa ko babimubwiye babitereka. Agomba gutekereza, agashyira ibintu akavuga ati ibingibi byagenda gute, byasohora gute, ese kubushize byari Imana yabigenje gutya, ese ubu iyi internet turi gukoresha, iyi YouTube turi gukoresha ntabwo uri kureyariza gusohora ko kugera ku isi yose. Ese abo bantu wa mugani 144 dayeri twongereho n'abandi babiri ni 144 na babiri, abo bantu ubundi bazagera ku isi yose gute? Nshimye ko babiri bo bazaguma i Yerusalemu, kandi nibo bapfiriye Yerusalemu nta nubwo umuntu azababona, kandi biri kwa ngo umuntu ngo isi yose izababona. Bizagenda gute? Televiziyo. Ese bazagera ku isi yose gute? Internet, televiziyo. Ese ntibishoboka ko bazaba bari hagati muri twebwe tutabizi? Bazari babandi tuvuga babaye dispari cyangwa se Imana yahishe? Nuko nguko dusobanura ubuhanuzi, kandi Imana ishimwe cyane. Numva aka gace ka mbere ndakarangije ka prophetic insights. Wenda ubutahanza yengena nkoraho akantu gato kubijyanye n'ubuhanuzi, kuko ntabwo ngiye nabona umwanya wo kwigisha ibyahishuwe ngo mbirangize. Nubwo nabikora nkahera kuri A nkagera kuri Z, ntabwo nabona umwanya wo kwigisha ibyahishuwe ngo mbirangije. Nshobora kuba mfite akazi kenshi mu minsi igiye kuza. Mujye munsengera, mfite ibintu byinshi. Tugiye kwinjira rero mu gice cy'ingororano z'abizera. Hari umuririmbyi yavuze ingororano ziraje. Ingororano ziraje. Abantu bose bazazamuka n'itorero, abantu bazazamuka n'itorero bakagenda bagaca imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, bakamurika imirimo, bazahabwa n'ingororano z'ibyo bakoreye bakiri mu isi. Haleluya, haleluya. Ibyanditswe byera rwose bitanga amakuru menshi ku bijyanye n'ibihembo n'ingororano z'abizera. Dusome Abakorinto igice cya mbere, Abakorinto ba mbere ibice 3:8. Ngo haravuga ngo utera n'uhira barahwanye, kandi umuntu wese azahemberwa nk'uko yakoze umurimo we. Hari igihe hari umuntu bigeze kunyandikira arambwira ati mwereda ujye nkunda kutangiza ijambo gusenga ukarangiza gusenga, ariko ujye uhamagara n'abihana, ngewe si ibyo bintu byo guhamagara abihana ntabaruzi, ntago numva ukuntu byakora. Ntago numva ukuntu ndumva ukuntu byakora, gusa ndabizi neza ko iyo mbibwiye umuntu ashobora kugenda agapfukama. Si ngombwa ko mubwira ngo usubiramo ibingibi, abisubiremo, agenda apfukame abwira Imana ye akoresheje
toute sa sincérité ayibwira ati nakoze ibi ngibi Mana mbabarira, asanga umuntu amufashe yihane. Ariko si ngombwa ko mbwira abantu ngo none nindangiza njye kureba kuri ntuze kuri views ndeba barebye mbeshye abantu ngo abantu 140 ngo abantu 1010 cyangwa 2000 ngo bose ngo bihanye, ngo bose bihanye. Ntabwo ari byo, cyangwa nuko yenda ndi gutera hari umuntu uzuhira. Hari n'umuntu ugeze kunyandikira ambwira ati ndashaka kujya unkorera icyigisho cy'ukuntu ushobora kuva gukora ferme kwiga ngasobanukirwa ngakizwa neza. Ndavuga nti ntabwo nabona umwanya mwene data murangira undi muntu wabimukorera kandi nawe ndamwizeye, ndamuherereza uyu muntu umufashe amaze kwihana yarashaka gukomeza gukizwa, mufashe ndamwoherereza muhana bimwe mu byigisho bye. Nuko nguko turi gukora. Imana yatugabanije imirimo. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo utera n'uwuhira barahwanye kandi umuntu wese azahemberwa ibyo yakoze. Haleluya. Matayo ibice 5 umurongo wa 11 kugeza ku wa 12. Yesu abwira abigishwa be arababwira ati namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyira ibi byose byinshi babampora. Muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu zizaba nyinshi mu ijuru, kuko ariko n'abarenganije barenganije n'abahanuzi ba mbere. Ingororano zacu nubwo baturenganya mu buryo bumwe cyangwa ubundi, psychologically, physically, mentalement, uburyo bwo mu mutwe, uburyo bwo mu bitekerezo, umuntu akakubwira nabi akakwereka kuri ikigoryi ko ntacyo umaze, ko agombye kuburi gukora ibyo abandi bari gukora. Ibyo byose byagombye kutunezeza kuko ingororano zacu ari nyinshi mu ijuru. Niko ndacyavuga yuko tubikiwe ingororano, ndacyavuga ko tubikiwe ingororano, ntabwo ndazinjiramo. Ndacyavuga yuko ijambo ry'Imana rwose ryatwemereye ingororano nituzamuka tugaca mu muriro, buri muntu akamurika imirimo ye, hanyuma ikagirwa buri wese azahabwa ibikwiriye ibyo yakoze ari mu isi. Haleluya. Ingororano ya mbere ni iyihe? Ingororano ya mbere y'abizera nuko bazimana na Kristo igihe cy'imyaka 1000 na nyuma bagakomeza kubaho iteka ryose mu ngoma y'Imana iteka ryose. Abaroma ibice 8 umurongo wa 17 haranditse ngo kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaraganwa ndetse turabaragwa b'Imana, turi n'abaraganwa na Kristo, niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Reka nongere mbisubiremo. Abaroma ibice 8 umurongo wa 17 haravuga ngo kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa ndetse turabaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo, niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Ibyo nibyo bita coheritier. Donc Kristo ni héritier w'ubwami bwa se bwa data wo mu ijuru. Kristo ni héritier w'ubwami bwa data wo mu ijuru, ariko natwe turaba coheritier, turabaraganwa tuzaraganwa nawe nimba aka kantu mu gace y'umurongo, nimba tubabarana nawe tuzahanwa ubwiza nawe, nimba tubabarana nawe. Kuko hari abantu badashaka kubabarana nawe, hari abantu badashaka kubabarana nawe, hari abantu bashaka kwiberaho mu munezero, hari abantu bashaka kwiberaho mu ntuze, babwira umworo batereka ibyo ntabwo byanditse. Nimba tubabarana nawe tuzaraganwa nawe. Kandi ijambo ry'Imana uko rivuga mu Baroma nanone ibice 8 umurongo wa 29 haravuga ngo nuko aba yamenye kera yarabatoranije kera gushushanya n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abifura. Haleluya. Muri bene se benshi, kugira ngo abifura muri bene se benshi. Oh haleluya. Ibyahishuwe nanone ibice 5 umurongo wa 10 akavuga ngo ukabahindurira Imana kuba abami n'abatambyi bazimana mu isi yose. Ntabwo mvuga cya gice cyose uko kingana, aho hose herekana ko tuzimana. Niyo ngororano ya mbere, tuzimana na Kristo imyaka 1000 dukomezanye n'iteka ryose, kuko turabaraganwa nawe niba twemera kubarana nawe. Haleluya. Reka mvuge cyane. Icya kabiri ni icyubahiro. Mu Gifaransa ni gloire, Ikinyarwanda kirakomeye kubihindura ni gloire. Hari abavuga ngo ni ubwiza, ariko hari igitekerezo ngo ubwiza ni ubwo ku mubiri bugaragara. Oya, ce sont des gloires. Icyubahiro kandi n'ibyubahiro bitandukanye. Mu Baroma wa Korinto igice bya mbere ibice 15 umurongo wa 40 kugeza ku 41. Ku wa 40 aravuga ngo kandi hari imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi, ariko ubwiza bw'ijuru buri ukwayo n'ubwiyo mu isi buri ukwabwo. Ubwo ni ubwiza, la gloire de corps. Hari ubundi abantu bazaba bari mu isi
bazaba ushize nari basobanuriye abantu bazaba bari mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 hazaba hari abantu b'inkubwe ebyiri zitandukanye mu bijyanye n'imibiri, abantu b'inkubwe ebyiri zitandukanye mu bijyanye n'imibiri. Hazaba hari abantu bambaye umubiri upfa bashobora gupfa. Abo bantu bambaye umubiri upfa bashobora gupfa bazaba banarongorana, banashyingirana, babyara, bahinga, bagira gute, buzaba ari ubuzima busanzwe. Ntabwo isi yose izaba ituwe n'abantu bameze nk'abamarayika. Kubera iki? Kubera yuko nta ntambara itagira resilivana. Aho ngaho naho mujye mubitekerezaho, kuko Bibiliya ivuga ukuntu marayika azagenda gukusanya resiliviva, bazaba bameze nk'intoragurwa. Njyewe narabyeretswe mu nzozi, numva birantangaje cyane. Mbona umukobwa atugezeho aho twari turi muri izo nzozi nabonye, donc neretswe tuzamuka tujya mu ijuru, aho twagarukiye simpazi ko nabonaga tuzamuka n'itorero n'abana benshi cyane. Nongera kubona twagarutse mu isi, mbona ha abana benshi cyane, ngiye ko nabona abantu baze badusanga, buri muntu akagenda agahagarara ku giti. Sinzi icyo bisobanura. Igiti cye, buri muntu agahagarara ku giti cye, undi agahagarara ku giti cye, igiti giteye gutya. Nsobanurwa yuko ari ba bantu bagiye kuko umukobwa nitegereje yari nk'umukobwa yari amaze gupfuka imisatsi kubera intuze, yari yapfutse imisatsi kubera inzara, kubera intambara, imisatsi idashokoje, yambaye imyenda mibi, ariko araza aradusanga, bamubarana hagati yacu, ahagarara ku giti cye. Mbona undi muntu, abantu bameze nk'impunzi. Igihe Yesu azagarura ubwami bwe, hari abantu bazava imihanda yose bagende bikusanya, barokotse intambara, kuko nta ntambara itagira resilviva. Ifo ibyo bintu bye mubitekereza. Dukomeze umubiri. Nari ndi kuvuga ngo bazaba hari abantu bacemo ibice bibiri, abambaye umubiri utabora bari mu itorero, barimo abandi bazutse, n'abambaye rekoro incorruptible, hari n'abambaye imibiri ibora y'abantu bazaraganwa natwe a titre de nation. Nkunda kwivuga inshuro nyinshi cyane, baragiye barokoka, bakaba badafite ikimenyetso cya Antikristo ku gahanga, bakaba barokotse intuze intambara. Handi Yesu avuze ngo nzarobanura intama mu ihene, nabo ngabo bazarobanura, hazarobanura intama mu ihene, intama zijya ukwayo, ihene zijya ukwayo. Intama ni abataza bafite ikimenyetso cya Antikristo ku gahanga, ihene ni abazaba bagifite, bagomba guhita bagenda. Abandi bazi kandi bazaba ari abantu, ntabwo ari bazaba ari abantu bameze nk'intoragurwa, bazondorwa na Kristo n'ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000, kuko muri ubwo bwami nta kintu, ntabwo uzongera kwicwa n'inzara. Reka no kubyinjiramo cyane. Umurongo wa 41, ubwiza bw'izuba burukwabwo, ubwiza bw'ukwezi burukwabwo, ubwiza bw'inyenyeri burukwabwo, kuko n'inyenyeri imwe itandukanye ubwiza n'indi nyenyeri. Ahangaha yashaka kuvuga guki? Yashaka kuvuga ngo n'abandi hagati yabo bazamanukanye na Kristo, kwimana na Kristo imyaka 1000, uzajya ubareba batandukanye. Ntago bazaba basa bose, uzajya ubareba batandukanye bitewe na gloire bafite, bitewe nuko bagiye bahembwa, nuko bagiye bakorera Imana, uzajya ubareba batandukanye. Icya gatatu, igihembo cya gatatu cyangwa na gatatu, ikamba ritangirika. Haleluya. Umurongo abakorino ba mbere, umurongo ibice 9 umurongo 25, abanga umuntu wese urushanwa yirinda muri byose, kandi ababikorera kugira ngo ahabwe ikamba ritangirika. Naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo tuzahabwe umuntu wese urushanwa yirinda muri byose, kandi ababikorera kugira ngo ahabwe ikamba ryangirika. Naho twebwe tugenzereza gutyo kugira ngo duhabwe ikamba ritangirika, la couronne incorruptible, ikamba itangirika. Igihembo cya kane cyangwa ingorano ya kane, ikamba ry'ubugingo. Ikamba ry'ubugingo, muri byavuga ikamba ry'ubugingo n'ingabire yanjye yacu. Ikamba ry'ubugingo. Yakobo igice kimwe umurongo wa 12, hahirwa umuntu wihanganiye mugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Ni ikamba rizahabwa bihanganiye bagerageza, azahabwa ikamba ry'ubugingo. Uzashobora no kwibaza se amakamba yose ubundi umuntu azajya yambara gute? Ibyo ngibyo ntabwo mbizi. Niyo mpamvu mbambwira abantu mujye mureka, tujye tureka kujya gushaka gusobanura ibintu byose. Gusobanura ibintu byose ntabwo ari byiza. Turi abantu, tugomba kugira ombre de doute mu byo turi kuvuga, tukabiharira Imana. Nuko ikamba ry'ubugingo, abihanganiye bagerageza bazahabwa ikamba ry'ubugingo.
igihembo cya kane, ikamba ry'ubwiza, la couronne de gloire. Haleluya. Ni iry'abashumba rigiye gusa. Haleluya. Abashumba aho bari hose ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Babashumbye babiri, babashumbye batatu, babashumbye bane, babashumbye batanu, babashumbye 100,000. Ikamba ry'ubwiza rirababikiwe ku bantu bazaragira intama zabo nk'abatabihatwa, bazaragira intama zabo neza nk'uko ubushize nababwiye, bazaragira intama zabo neza kuko umutahiza naboneka. Niko muri Petero wa mbere ibice 5:4 havuga ngo kandi umutahiza naboneka muzahabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika. Imana ishimwe cyane. Iri kamba ntabwo ntazagira umuntu uzarirwanira atarabaye umushumba, ntazagira umuntu uzarirwanira atarayoboye babiri cyangwa batatu kandi akabayobora neza. Ni ikamba ry'abashumba, ikamba ry'ubwiza, la couronne de gloire, la couronne de gloire. Haleluya. Abashumba ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Iri kamba ni iryanyu kandi muriharanire neza, muriharanire neza. Niba ubona 1,000 bakunaniye, shyiramo abandi, ubagabanye, ufata abo ushoboye, wibihambira aho udashoboye, kuko ubona baguha amaturo, kuko ayo maturo ushobora kuzahwana nayo ugasigara nayo mu isi nta cyane ari bukumarira. Ikamba igihembo cya gatandatu cyangwa na gatandatu ni ikamba ryo gukiranuka, ikamba ryo gukiranuka. Haleluya. Ikamba ryo gukiranuka, ikamba ryo gukiranuka. Timoteyo umurongo mwambwe nkunda kuvuga ariko ni umurongo mwiza cyane. Timoteyo ibice wa kabiri ibice 4:8 arabanga ibisigaye imbikiye ikamba ngo narwaye intambara nziza neza byo kwizera. Ibisigaye imbikiye ikamba ryo gukiranuka iry'umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi, nyamara si gihe nyine abona bakunze kuzaboneka ku mwami wose. Ikamba ryo gukiranuka, la couronne de la justice, kandi ngo izatangwa n'umucamanza utabera. Niyo mpamvu nani kubaririmba indirimbo ngo bwira abakatiwe urwo gupfa ko hari ibyiringiro. Niyo baba baragukatiye warakoze icyaha urwo gupfa, wakire Yesu nka cya gisambo, hari ibyiringiro byo kuzabona ikamba ryo gukiranuka rizatangwa n'umucamanza utabera, umucamanza uri hejuru y'abandi bacamanza bose, umucamanza ukoresha ukuri, ukoresha la vérité, udakoresha la validité, umucamanza utabera. Ya, umucamanza utabera. Indirimbo nanditse yitwa le maître d'état des circonstances. Igice cya kabiri ngo aux orphelins, aux veuves, aux tourmentés, Jésus donnera la paix dans vos cœurs, aux prisonniers opprimés, aux angoissés, il a déjà proclamé la liberté. Aux prisonniers opprimés, aux prisonniers opprimés, les prisonniers opprimés. Nabonye Karasira Aimable mu makuru, numva ndumiwe cyane, ariko nyine nabariya Yesu azabacirima, azabahima ikamba ryo gukiranuka. Bakarasira Aimable n'abandi benshi n'abakoze ibyaha batari nk'abakarasira Aimable, upfa kuba warakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe. Mumbabarira, hari igihe ibintu nk'ibyo bitarebesha bikwagwamo, mujye mumbabarira. Ngewe navuze ko nzavuga ukuri kose nk'uko kuri. Ndabizi neza ko igihe cy'ukuri aricyo kigeze, igihe cy'ikinyoma cyararangiye. Narababwiye kandi inshuro nyinshi cyane. Dukomeze tujye ku ikamba ry'ibyishimo. Ikamba ry'ibyishimo, ikamba ry'ibyishimo Abatesalonike ba mbere ibice 2 umurongo wa 19 kugeza ku 20. Mbabarire gatoya. Haranditse ngo ibyiringiro byacu ni iki, cyangwa se ibyishimo byacu, cyangwa ibyishimo cyangwa ikamba ryo kwirata ni irihe uretse mwebwe mu maso yacu, mu maso y'umwami wacu, kuko ari mwe cyubahiro cy'ibyishimo byacu. Abantu
bagiye bashinga amatorero atari babandi babeshya ngo na apotre ngo giye ngo nda apotre de nation ngo nashinze itorero Burundi kandi nawe ntiyagiye akusanya gashyira hari nta nabitaho nuko kubabwira ngo amafaranga ageze ituro rigeze hehe oya abantu nk'aba Pawulo bagendaga bashinga bakabwiriza itasalonike bagashinga itorero bakabwira abo ngabo bazahabwa ikamba ry'ibyishimo ngo muzamure ibyishimo byacu nige dutekereza tuti nikamba kandi ikamba bazamubwira dara bakugaragiye ngabo dara bakuri inyuma ngabo mumbabarire. Icya munani gutwara amahanga mu byahishuwe ibice 2 umurongo wa 26 unesha akitondera imirimo yanjye akageza ku mperuka nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga. Unesha akitondera imirimo yanjye akageza ku mperuka nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga. Uzabireba muri na Matayo no muri Matayo byanditseho handi aho Yesu abwira abagaragu ati wowe uzatwara imisozi 2 wowe uzatwara 3 wowe uzatwara 5 wowe uzatwara. Unesha akitondera imirimo yanjye akageza ku mperuka nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga. Mwibuke ko ryajambo twizere bivuga ngo tuzaba turi abami n'abatambyi. Abami n'abatambyi ntabwo bazaguma i Yerusalemu, bazaba dispatchinga. Nababwiye ko ibihugu bizagarukaho kandi Yesu ntabwo ashobora gushyiraho abantu atizeye adakominikana nabo adafite connection nabo. Abadafite connection nabo n'abakina abantu bambaye umubiri gusa. Abantu bambaye umubiri gusa akazi kabo kazaba ari uko abantu bambaye umubiri gusa bazaba bagira amahirwe bakarokoka bazaproduiza abarye kuko twebwe nta abazaba bambaye intuze imibiri itabora ntago twa dufite ikibazo cy'inzara n'ibiki ibyo ntago byinjiramo cyane ariko Yesu natanga na distribute ibihugu azamira nka kwa kundi y'ingoma zihinduye imirishyo umuntu ahamagara abantuze abambasaderi bose barabahamagara mu bihugu byose bakabahamagara mugaruke bagakorana inama kugira gucaguramo abo bongera kohereza cyangwa ntibabohereze. Ibyo Yesu azabikora yohereza abantu abohereze hirya no hino kuyobora ibihugu. Icya 9 gutwara imijyi nabivuze muri Luka nabivuze kare muri Luka ibice 19:17 kugeza ku 26. Bazabaha imijyi bazahabwa imijyi bazahabwa imisozi bazahabwa ibintu aho bagenda batwara. Izo ni ingororano nkeya mu ngororano nyinshi zizahabwa abizera bazabanesheje. Hari igihe umuntu yibaza akibaza tese itandukaniro rizaba ari hagati y'umugeni wa Kristo umuntu wari wabaye umugeni cyangwa se umugeni wa Kristo n'imbaga nini. Imbaga nini twasomye yanditse mu byahishuwe ibice 7 umurongo wa 9 ibice 7 umurongo wa 9. Itandukaniro rya niri rizaba riri. Icya mbere umugeni wa Kristo ntazanyura mu karengane ntazaba yaranyuze mu karengane ntazabaza karengane cyaricyo ntazabaza karengane cyaricyo ariko imbaga nini zaba yaranyuze mu karengane. Icya kabiri umwambaro w'umugeni wa Kristo uzaba ari ikanzu yera iriho borderi za zahabu itatseho zahabu. Uwo mu mbaga nini ya indi Yohana yabonye azaba ari ikanzu yera dede. Nongere mbabwire ko ikanzu yera dede bisobanura ikanzu y'abatambyi. Ara babona bavuga hepfo ngo bazabagaragu banjye ngo bazankurera ku manywa na nijoro mu rusengero rwera. Bisobanura ko birasa nkaho bavuga ngo nabadiakoni bisa nkaho bavuga ngo bazaba bari gukubura oya bazaba ari abatambyi bakorera mu nsengero twarabivuze ubushize. Icya gatatu bazicara ku ntebe z'ubwami bwo no mugeni wa Kristo abandi bazaba bahagaze imbere y'intebe mu birori byo gutangiza millennium. Umugeni wa Kristo abazaba yicaye ku ntebe y'ubwami abandi bicaye bahagaze imbere. Bizaba nk'ubukwe busanzwe kwa kundi ubukwe buba bumeze abageni bicaye abandi bahagaze mu gihe yenda nk'intebe zabaye nke. Iki gihe hazaba ari itandukaniro kuko no guhagarara nta kizo bizabitwaye ntibazabananirwa. Hazaba ari bamwe bazaba bicaye mu ntebe z'ubwami abandi bahagaze imbere yazo. Icya 4 azaba yambaye ikamba mugeni wa Kristo abandi nta kamba bazaba bambaye.
icya gatanu bazaba araba umugeni wa Kristo nibo bazavamo abami, abandi bazaba muri byababo ngo abagaragu bakorera Imana mu rusengero rw'Uwiteka, ariko ahandi iyindi mirongo nabigishije bavuze ko ari abatambyi, ngo bazukira kuba abatambyi b'Imana na Kristo. Cya gatandatu bazaba bafite ibikombe, bazaba bafite n'inanga. Uwo ni umugeni wa Kristo. Ariko abo mu mbaga nini bazaba bafite imikindo mu ntoki. Ngira ngo iryo shusho imeze gutyo abayehova bakunda kwishushanya. Imikindo mu ntoki bayivanye muri Bibiliya. Imikindo bisobanura victoire. Bazaba berekana ko batsinze cya kiyoka, batsinze ya nyamaswa. Bazaba bafite imikindo mu ntoki, abandi bazaba bafite inanga. Icya karindwi aricyo cya nyuma, umugeni wa Kristo azaririmba indirimbo nshya. Umugeni wa Kristo ubundi ni uzakora korali icyo gihe, ni uzaririmba indirimbo nshya. Abandi bazagira ibyo bita cri de gloire, cri de joie forte. Bazasohora urusaku rw'ibyishimo rwinshi umugeni wa Kristo amaze kuririmba indirimbo nshya. Indirimbo nshya itamenywa. Donc indirimbo izaririmbwa birashoboka ko tuzayirepetera mu ijuru, cyangwa se ntituzayirepeta kuko Yesu azayitera mu mitima yacu. Hanyuma umugeni wa Kristo azahagarara ayiririmbe, hanyuma abandi cyangwa se azicara yiririmbe, harana baririmba bicaye mbona ari byiza, azicara yiririmbe, hanyuma abandi bo ntibazaceceka bumva indirimbo, nibarangiza bagire cri de joie. Nabasobanuriye ibijyanye n'imikindo bisobanura victoire. Uzayisoma muri Nehemiya ibice 8 umurongo wa 13 kugeza kwa 15. Iyindi migisha bazabona nuko bazakorera Imana ku manywa na nijoro, ubwo ni bose. Imana izabamba ihema hejuru yabo, ibatwikire, nta zuba, nta mbeho, nta mvura bizabanyagira, nta nzara, nta nyota, nta zuba, nta bucyuhe butwika. Umwana w'intama azabashobora ku masoko adakama, abaragire. Donc azaba il répétera niko byanditse muri Bibiliya. Na utanga imirongo kugira ngo bitaza kuba birebire. Icya gatandatu, Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo. Imana ishimwe cyane. Oh haleluya. Sinzi rwose hari igihe ibi bintu bisoma nkumbuye kuzagera mu ijuru rwose. Sinzi ni hamwe niba bibakumbuza ijuru, mukanga isi n'ibirimo rwose. Imana izaduhanagura amarira yose ku maso. Mu kanya nari ntunguwe n'amarira. Imana irantabaye pe. Nari gusubiramo iki kiganiro rwose. Iyo ndira imbere yanyu ni gusubiramo iki kiganiro. Ariko nagira ngo mbabwire ngo Imana izahanagura amarira yose ku maso. Abantu bose bazagera mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000, Imana izahanagura amarira yose ku maso. Nongere mbabwire ngo bene data, ibyo dutanga byose nta muntu ufite ukuri kuzuye. Icyo ni icyambere. Twese tubitangaho igice. Niyo bikunaniye gutanga igice wahawe ugatanga igice cy'igice, Imana izakiguhembera. Kandi buri wese ubiba n'ubimeza bose barahwanye, wese azahemberwa ibyo yakoze. Reka dusenge turangiza. Mana turagushimye, uri mwiza, ubereye mwiza, gutegereje n'ubugingo bwo gushaka. Muri aka kanya turi imbere yawe, ntacyo turi cyo, tugizwe n'inyama n'amaraso. Iyo tuvuze ibi bintu tukabwira abantu biciye mu kanwa kacu, hasohokamo imperfection zidaturutse kuri wowe, ziturutse kuri isuruse aka kanwa nyine uba wabicishijemo. Ujye utubabarira, utweze, dukiranure ibyo bintu byose, kandi uherekeze ijambo ryawe rigende rikore icyo rigomba gukora mu mitima y'abantu. Urakoze kuri Imana igira neza, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.